Tukaba tugeze kuri Giringo. Giringo ubona afite agahinda ku maso. Giringo, gira icyo utangaza, tunabanza kukwihanganisha nyuma y'uko mubuze amahirwe yo gutwara igikombe cy'Amahoro, mutsinzwe n'umukeba. Ese vuga icyo ufite ku mutima nk'abantu wa Icyo mfite ku mutima, nagiye mu magambo menshi, ari ingingo. Ntabwo ari umutoza w'umuswa, ariko dukeneye abakinnyi, dukeneye abakinnyi. Twicare twibwize ukuri. Kandi bajya bavuga ngo finali, urumva ko namaze no gusarara. Finali ntabwo ari umukino ukinwa finali, ahubwo iratwarwa. Ntabwo ari ibyo kuza kuvuga ngo njya kugira ikipe. Twayitsinze igitego mu gice cya mbere, iraje iratugomboye, tugeze muri penaliti iragitwaye. Ariko n'iya APR nayo, n'iya APR nayo ni ikipe isanzwe nk'izindi zose. Ahubwo nyine tu Rayon Sport dukeneye abakinnyi, dukeneye abakinnyi. Twibwize ukuri, twaragoragoje. Ndabeshye? Abo dufite twaragoragoje imbere, imbere ho ngo gutaha izamu ntabo dufite, médiane ntabo. Urabona ko umutoza ntako atagize, yashyizemo ba Tony Kitoga baragerageza. Tuzize kubura Richard, tuzira kubura Ukiri aho ngaho, Richard uno munsi ntabwo yagaragaye kubera yujuje amakarita y'umuhondo. Yasimbuwe na mugenzi we Rikawu. Rikawu. Reka wishe imipira myinshi cyane, myinshi myinshi, ariko ndabeshya? Oya, reka nse nkukunganira ku kintu wari uvuze ngo nta mwataka dufite. N'uwo dufite se araherezwa nande? Ararengana. Ninde umuhereza Ararengana imipira? cyane. Bararengana Mu bataka bacu. by'ukuri bafata imipira akayisubiza inyuma. Rayon Sport, ikintu twibwiza ukuri, tuganire twe nk'abanyamupira. Iyi kipe turayikunda twese. Iyi Rayon Sport tubonye hariya mu izamu, ça va, bibaho. Kurata penaliti ni ibintu bisanzwe. None tuba tugeze penaliti. Penaliti ni nko gutera igiceri, bibaho. Byonyine no kuba tunganyije na APR tukagira penaliti, bitewe n'abakinnyi APR ifite n'amafaranga ihemba, twe bikagera no ku rwego natwe abakinnyi dufite, nta kuntu tutagize. Hari ingingo akwiye indabyo ziwe, ariko abakinnyi dufite duhereyemo hagati, Asumani yego yarase penaliti tubyemere, ariko Asumani ni rutahizamu ujya kwishakira imipira, ni rutahizamu uri bushake uburyo ari bukureye igitego akakigira. Nta mumediyateri wamuha barite ivamo igitego. Ubu ngubu nyuma y'uko mubuze amahirwe yo gutwara igikombe cy'Amahoro, hari n'amahirwe menshi ashoboka. Ntabwo nabyita nk'amahirwe wenda kuri mwebwe, kuko naba ndi kubakinira ku mubyimba. Hari amahirwe make y'uko n'umwanya wa kabiri mushobora kuwutakaza ntimusohoke. Ese ni iki mugiye gukora ko mubona ko aho mwari mwiringiye kubona itike wenda izabafasha guhagarara igihugu mu mikino mpuzamahanga isa nk'aho iyoyotse, byari nk'inzozi kuri mwebwe bikaba birangiye? Ni iki mugiye gukomeza noneho kugira ngo wenda mubone umwanya wa kabiri, muzasohoke nk'abagize umwanya mwiza muri shampiyona? Ni iki kigiye gukurikiraho? Reka ngiye ngusubiza. Urabona APR, ngewe APR ngiye kubivuga nk'umufana. APR urebye ku bintu ikora byose, iba iri hejuru yacu, ndetse ko tuza turi nka Rayon Sport nk'izina, ariko APR iri hejuru yacu. Ikindi kintu iyindi ubundi butumwa ntanga bugiye no mu buyobozi no mu bakunzi ba Rayon Sport: iyi match kuba tuyitakaye, dutakaje igikombe, ntibigende ngo bice igikuba mu buyobozi. Ubuyobozi bwacu bumeze neza. Urabona n'ahantu tugeze, kuba twarageze kuri finali nuko dufite ubuyobozi bwiza. N'ahantu tugeze, hari ikipe zitageze, zifuzaga kuba zagera. Polisi yifuza kuba yagera kuri finali, kandi Polisi ifite amafaranga menshi kurenza ayo Rayon Sport ifite, ifite budget kurenza ayo Rayon Sport ifite. Iyi match rero ntagire ikintu yangiriza mu buyobozi bwacu. Ubuyobozi bwacu nta kintu ndi bubushinge, kuko iyi match kuba tuyitakaje bibaho. Na tugiye kugenda dutegure indi saison, tugiye gutegura indi saison, kandi umwanya wa kabiri wo tugiye kuwurwana nta ntege. Ikibazo cy'amatsiko wenda mbere y'uko ukomeza, bigaragara ko ikipe ya APR mumaze, uyu ni umukino wa gatandatu mutabasha kuyitsinda, kuko ubwo muheruka mwanganyije nayo, n'uno munsi muranganyije. Ese Rayon Sport y'uyu munsi itandukaniye hehe na ya Rayon Sport APR yatsinze ibitego bitatu, kandi abakinnyi tubona ari ba bandi? Ni irihe tandukaniro izo Rayon Sport zitandukaniyeho? Mu magambo make, mwari burahita ukomeza muvandimwe. Mu magambo makeya, iyi Rayon Sport dufite, iyi ngiyi twe twakinishije ubu ngubu, ariyo Tareba afite, iriya APR nuza Tareba afite, akaba ari hari ingingo uri kwitoza. Twayikubita ibitego byinshi cyane. Hari ingingo n'umutoza w'umuhanga yagerageje kuza afata abahasanze, kuko muri bariya bose bari hariya nta n'umwe yizaniye, abyakira uko biri, abisokoza uko biri. Kandi hari ingingo, sibyo no kuvuga ngo turarenganya umutoza, wowe utagiye kubeshya. Bench, fata bench ya APR, ufate na bench ya Rayon Sport. Urareba kuri bench nta ingingo, ubwo arareba kuri bench ya Rayon Sport akabura umukinnyi yashyiramo. Ubu urarinda ujya kuvuga ngo ubi tubyemere, tugiye guhatanira umwanya wa kabiri ngo muri shampiyona. Ubwo nidusohoka, urabona tuzadusohoka, nidusohoka nawe abakinnyi dufite ubu tuzadusohokana iki? Mwe wowe uko ubibona, reka na mugenzi wawe abanza agire icyo avuga mbere y'uko mbabaza. Kembo, ngira ngo nkunganireho, ndashimira, icya mbere nshimira, ndashimira abafana ba Rayon Sport, ntako Abakunzi, abakunzi. Abakunzi, turi abakunzi, ntako tutagize ngo twitabire match Murakoze cyane. ya Rayon Sport turi benshi. Twarushije abafana APR turi benshi, twaje turi benshi cyane. Murumva ngewe nasaraye. Ntabwo ari wowe wenyine, twese Ntabwo naje turasaraye. meze gutya, nasaraye, ariko ndashimira abafana baje bitanze bakaza Nabo mu baba bihe babizi. bigoye, bazi ikipe baje gufana iyo ariyo. Ariko Ikindi nshimira, ndashimira hari ingingo. Hari ingingo, Aracyafise aya ni umutoza plan. mwiza, ni umutoza Aracyafise mwiza. plan, ni umutoza Hari mwiza. byonyine ko hari ingingo ashobora kuza agahangana na APR imeze Agahangana gutya. na APR. Twebwe twaje tutagira uwo Richard. Richard twaje tuvunikisha Chimanga avamo. Chimanga. Mu gice cya kabiri abahinjiyemo Bayisenge Emery. APR yari ifite abakinnyi bose, nta mvune n'imwe, ariko byonyine ko tunganya na APR Kuba tunanganyije tukagira penalty, penalty. ni ishema kuri twebwe nk'abareyo, ni ishema kuri twebwe nk'abareyo. Ikibazo cy'amatsiko, muri penaliti mwari murimo muratera, abakinnyi ba Rayon Sport basa nkaho ikintu cyo gutera penaliti bagitinya, niba babibonye neza. Nabo ubwabo nta cyizere bifitiye. Nta cyizere bari Ntacyo bifitiye. bifitiye. Kwizera, igice kimwe cy'abafana barimo baramwinuba ngo niwe utanze ikipe, abandi nabo ati nta mahirwe makeya. Nkamwe nk'uko mubibona, Kwizera hari ikosa yakoze muri uno mukino? Mu magambo make njye navuga, Kwizera ni umugaridiye mwiza, mwiza pe, ibyo byo ntawe utabibona, ariko Kwizera nawe agira défaut. Icyo navuga, agira akantu ko kugira nyine ngo Kwizera. yumve byatari. Arabizi ko twebwe, nawe arabizi ko nyine arabizi ko yamaze kudufatisha nk'abakunzi ba Rayon Sport, arabizi ko tumwizera ko tuzi ari umugaridiye mwiza, Yishakiye. ariko nawe arahagera agakabya. Nk'iriya penaliti ateye, nibyo kurata penaliti birashoboka, ariko penaliti ateye ntabwo ariyo ngo ngiye ku giti cyanjye ko mbibona, ntabwo ariyo bakabaye atera, kuko ubushize yarayiteye ni kuri Polisi. Atera penaliti nziza kandi ayikuba yose, ariko penaliti atereye yara rwose mu maso y'abakunzi ba Rayon Sport, ariho na bamwe bahereye bavuga ati Kwizera nawe ti wapi. Wenda bo bashobora kuba bavuga ati gute kurata penaliti bibaho, ariko bashobora kuba ateye nyine ateye akantu gato cyane, akantu gato. Murabizi Kwizera uko ameze. Kwizera, usibye ako kantu k'ikosa ko kuri penaliti yakoze, Nyine afite nyine Kwizera ni umugaridiye mwiza, nabivuze, ariko afite imikino nyine. Mumuvuge ikintu mumunenga, kuko nawe ino video arayireba. Kwizera ntabwo mumeshoni, ikintu namuvuga uko Kwizera arasa penaliti n'undi mukinnyi yayirata. Cyane. Yego, ni nk'uko Asumani ayirasa. Na Asumani yayirasa. Oya, Kwizera kuri Polisi yateye penaliti nziza. Iyo hajyaho undi mukinnyi, turi abafana tujya tureba kure, iyo hajyaho undi mukinnyi akayirata, tuba turimo tuvuga ati kuki Kwizera atayitera, ko kuri Polisi ayiteye neza akayinjiza, kuki atasubiyeyo? Ntihagire umuntu umuvuga nabi. Turatsinzwe, turarushijwe. Gusa icyo nababwira- Buri umukino wakunaniye, ibintu byakunaniye mu mukino uri kuba, ibintu intsinzi yaburiye mu mukino uri kuba direct muri penaliti, ngewe ibyo bintu Nanjye reka ibibaye mbabwize byose ukuri, urabyakira. muri cyane muri penaliti ni amahirwe, penaliti ni amahirwe nk'uko ubivuga. Ariko icyo navuga njye mbunganireho, twese turwana ibitekerezo nk'abakunzi ba Rayon Sport, icyo navuga, aba bakinnyi ku giti cyanjye, ngewe nka Kembo nk'umukunzi wa Rayon Sport, ndavuga ku giti cyanjye, nabashimira, barakoze kudukinira ibyo baduhaye. Ubwo nyine twe baduhaye ibyo bari bafite, ariko umwaka utaha, niba ariko turi kubivuga, saison itaha aba bakinnyi nabo mbonye muri ino saison irangiye, tubaye byose, tubaye nk'ingata imena, tubuze igikombe cya shampiyona, tubuze icy'amahoro. N'umwanya wa kabiri ntabwo mwizeye ko mushobora kuwura. Tubuze Super Cup. Ibyo ni ibikombe byose twe turiho. Super Cup badutsindiye finale, ngo twaragiye gushaka bariya bantu bakinnyi, none aho bari bamaze kumenyerana baviriyemo kuri finale. Ubwo rero icyo njye navuga, ngiye nk'umukunzi wa Rayon Sport, abayobozi mwicare, nimba mwumva ko mushaka gushimisha twebwe abakunzi ba Rayon Sport, n'ubundi aba bakinnyi twabazanye kugira ngo twe baduhe intsinzi, badushakire ibyishimo, twe tubahembera yuko bo badushimisha twe nk'abakunzi ba Rayon Sport. Ikibazo cya nyuma nababaza cy'amatsiko ari nawo. Navuga ko ariyo ndunduro y'iyi interview. Mwakunze kugaruka ku bakinnyi. Rayon Sport nta bakinnyi ifite. Tubashake pe. Ikibazo cy'amatsiko: abakinnyi banyu 11 bose barangije amasezerano. Barayarangije. 11 ni aba ngaba: harimo Abedi, harimo Cimanga, harimo Bangara, harimo Vininyo, harimo Kwizera, harimo na ba Yusi Dianye, hakazamo na ba Emabura. Abantu nk'abo ngabo mu bakinnyi 11, mu bakinnyi 11 amasezerano arangiye, harimo inkingi za mwamba murimo murakoresha. Navuga Amazizi Basane, nibwo namugarutseho, nawe amasezerano ari kugana ku musozo. Harimo Bigirimana Bedi, hakabamo Kwizera binavugwa ko ashobora kuba ashaka kujya muri Azam. Muri abo bakinnyi nkubwiye, wowe ubwawe nk'uko wababonye muri retour, icyo bafashije ikipe ni iki? Ni abahe bakinnyi wasabira abayobozi ko babongerera amasezerano, yewe bakabaguriraho wenda n'abandi bakinnyi beza? Njyewe ku gitekerezo cyanjye nka Kemba, Cimanga kabisa, we ni umudefanseri mwiza kandi noneho Cimanga aranita. Cimanga ni umudefanseri ukina, ubona ko yabishyizeho ku mutima. Uwo ni uwa mbere. Uwo ni uwa mbere. Na Kwizera Olivier, nubwo wenda bari gushaka kumujyana, Kwizera Olivier aramutse abonye ikipe nziza iteguye, yo hanze. abonye ikipe nziza, kuko Kwizera ari nka save akora, yareba abantu barimo arahereza imipira na buryo barimo barayicagura, bikamutakariza icyizere, nawe bikarangira yikinira ibyo ashaka. Ngiye ku giti cyanjye, nitaye ku buvuzi, mpengekeje, mpumirije, nasigarana Cimanga. Cimanga we namusigarana na Kwizera Olivier. Abedi uramurekura? Abedi ntacyo dupfa, ntaho tuziranye, ariko twebwe nareka tuve mu nzu, ntacyo dupfa, ntaho tuziranye. Wowe wambajije nk'umunyamakuru, nkubwiye abanjye, nakubwiramo ngiye rwose Cimanga na Kwizera Olivier ku giti cyanjye. Nta butumwa wagenera perezida wa Rayon Sport Ubutumwa mu gihe amaze ayobora ikipe, ibikorwa yari amaze kuyigezaho, yaba muri uno mwaka ndetse n'ibyo abateganyiriza umwaka utaha? Reka rimwe na rimwe turanirenganya, kandi na perezida wa Rayon Sport, uburyo APR ibayeho n'uburyo tubayeho biratandukanye, ariko ntabwo bikuraho ko Barcelona uburyo ibayeho na Real Madrid uburyo ibayeho, ntabwo bikuraho ko Barcelona izi ikadunda Real Madrid. Icyo twabwira perezida wacu, perezida nimba genda mushimira umwanya wa kabiri yatugejejeho byo amaze kutugeza ku bikombe bigera muri bingahe, bibiri tubitsindwaho finale. Njye namubwira ngo nakomereze, ariko adushakire abakinnyi bari ku rwego. Niyo mpamvu bazanye ngo niba ari ngo directeur technique n'iki. Arsenal yarihanganye. Na Arsenal twarihanga, bibaho, byose birashoboka. Nta kiryo navuga. Perezida, nimba utwumva cyangwa ureba ibyo dukora, araza kubibona. Twebwe nk'abakunzi ba Rayon Sport, dushakira abakinnyi, nta kintu kintu. Adushakira. Jya médiane, ushaka abakinnyi ba médiateur, Yanga. uyuzuze. Atubwire dukande Jya attaque, n'akanyenyeri. Jya attaque inyuma mu ipoto bimeze neza, mu badefanseri bimeze neza, ariko mu cyo bita ubwugarizi cyangwa ubusatirizi, Guhera kuri médiane. Médiane kuzamuka imbere, Kuzamuka imbere. aho ngaho hose Ahindure. ujye ku isoko. Ubwo ni ubutumwa ugeneye umuyobozi wa Rayon Sport. Sasa ubutumwa wagenera abakinnyi ba Rayon muri uru rugamba rutari rworoshye, umwaka wose bagerageje gutanga ibyo bashoboka? Barakoze, ni ukubashimira. Urakoze cyane, nanjye Barakoze. Ntacyo twe twarenzeho, barakoze, tubashimiye yuko nyine babanye natwe. Ibyo Kandi bakoze ikindi barabikoze. nababwira, sinjye wirukana, sinanjye urokirita, ariko bazagira amahirwe masa. Ubutumwa ku bafana dusoza. Iyi nsinzwe ntiducemo iyi nsinzwe, ntihagire ikintu kibizana muri Rayon Sport, kuko Rayon Sport iyobowe neza. Kuba dutsinzwe n'izindi kipe zose zatsindwa, ariko tuyobowe Na Muhanga- twishimiye ko tuyobowe neza. Kembo. Ikintu cya mbere nishimiye. Ubutumwa ku bakunzi ba Rayon Sport, nta kindi kintu njya mvuga abakunzi ba Rayon Sport. Ni abakunzi. Ibihe twahuye nabyo ukuntu bigoye, Ni abakunzi ari nk'abafana ba APR n'andi makipe ari mu Rwanda baba barasenyutse kera, ariko urabona ko bakigerageza bakaza bakitabira. Yashimiye abafana cyane baza muri stade. Bakabizirikana, bakabishyira ku mutima. Baza muri stade Hari benshi Amahoro. tugiye gutahana Twe gutya. twabarushaga man, twabarushaga. Hari benshi tugiye gutaha no gutya tumanuka, turababaye, nibyo turababaye, ariko bakunzi ba Rayon Sport, ntako musa, nimwe rugero rw'abakunzi b'umupira nyakuri. Kembo, Iryo jambo murakoze. nicyo navuga. Murakoze cyane, mukomeze mukomere Ba Murera. kwihangana. Murakoze cyane namwe.